Ko sauna natangiye kota sauna kuva mu 2000. Sauna abantu batajya mu kintu nibo bashaka gufata cya kintu bakakitirira uko kitari. Nta busambanye ni ukwivura. Ibi ni bimwe mu byagarutsweho mu busabane bwahuje abibumbiye mu Kimina. Cyavuye ku ntekerezo z'abitabira sauna na massage biherereye mu murenge wa Nyakabanda wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ahazwi nka kontineri. Aha bari bari mu busabane bishimira kukuba barihuje bakashinga iki Kimina, aho buri munyamuryango atanga 10,000 bya buri cyumweru, babiri muri bo bagahabwa aya mafaranga, aho umwe muri bo ajyana amafaranga 130,000 y'u Rwanda. Niko basanzwe Ntwari Gerari akaba nawe wazanye iki gitekerezo cyo guhuza aba banyamuryango b'iki Kimina. Aragaruka ku mavu n'amavuko yacyo. Nuvuga ngo igihe cyose twahuraga muri sauna massage twagendaga tumenyana, noneho kwa kujya muri sauna massage bitubera ubuvandimwe, bitubera ubucuti, bitubera umwe, bitubera mbese duhuza urugwiro. Bityo dusanga ibyiza ari uko twajya dukora no mu mufuka tukagenda duterateranya, umutoya muri twe tukamuzamura, uri hejuru nawe agafasha uri mutoya, tukisungana kuri ubwo buryo. Ahanini ikintu cy'amafaranga hajya habamo ubunyangamugayo nakwita buke. Impamvu mbyita buke ni uko umwe ashobora kubona aya mafaranga akabona ashobora kuba indonke kuri we, ariko kugira ngo azaha abandi kikaba ikibazo cy'ingutu. Ibintu muzabimanaginga mute? Abantu ubundi bajya muri sauna ntabwo ari abakire cyane, ariko nanone nta nubwo ari n'abakene cyane. Ni ukuvuga ngo dufite ahantu duhurira hagati ku buryo icyo kibazo kidashobora kuzaba. Kandi nikinaba tuba turi abavandimwe, icyo gihe tuzagerageza kwishingira uwo wagize ibibazo. Kandi ni gutyo bigombaho ku isi, abafite intege nyinshi bagomba gufasha abafite inkeya. Kimaze igihe kingana iki kibayeho iyi launch? Yo ni ku nshuro ya kangahe ibayeho? Tugiye kumara igihe gito y'amezi agiye kurenga nka 5-6, ariko kizakomeza kandi kizakomera. Ndagijimana Omar nk'umuyobozi w'iki Kimina avuga ko kwibumbira hamwe basanze ari nka kimwe mu bizongera umubano hagati y'abitabira iyi sauna na massage, ndetse bakiyumvanamo nk'abavandimwe. Ya murakoze. Amazina yanjye ni Ndagijimana Omar. Ikimina cyacu kigamije gufashanya nk'uko Duaye yabivuze, ufite ikibazo tukamufasha, ariko ahanini twaricaye nk'abantu bakuru tureba ikintu cyatezanya buri munyamuryango imbere. Niyo mpamvu twifuje gushyiraho ikintu nk'icyo cyo kuba cyagira ikintu cyadufashaho, nk'umunyamuryango wagira ikibazo kikamufasha. Niyo mpamvu twategereje gushyiraho icyo kintu kugira ngo kizabashe kudufasha. Ubona kimaze kumumarira icyo abanyamuryango, abo mufite bo ni bangahe? Ubaka kanya dufite abanyamuryango 26. Abo kimaze kugeza ku kintu ni ikintu cyiza cyane bimaze kutugezaho. Abagiye bayafata hari icyo bagiye biyungura kuri ya mafaranga babonye, akaza akavuga atari amafaranga nabonye, hari icyo yamfashije. Rwose ni byiza cyane gukora ikintu nk'iki mwatekereje, amafaranga aradufasha cyane. N'abanyamuryango bangahe mufaranga bugona? Abanyamuryango turi 26, duha abantu babiri buri cyumweru. Ibijyanye n'umugabane shingiro, umugabane shingiro umunyamuryango afata 130,000 kuri buri umwe umwe. Ya intumbero yanyu cyangwa tageti ni iyi? Tageti yacu turi gutekereza ku kintu cyazatubyarira umusaruro, tukajya tugerageza nko kuba twavuga ngo twateganyije ko nikirangira tuzareba uburyo twajya dufata amafaranga tukagira ikintu twayagura kikajya kitwinjiriza muri bwa buryo bwo kwishyira hamwe, kikazatubyarira inyungu. Akenshi ibintu bihujwe n'imbuga cyangwa abantu bahuriye hamwe ku mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Facebook, Instagram n'ahandi bikunda kutaramba. Bamwe ntibizerane, abandi bakaryaryanya. Kimwe na business, hariho abashora
bizeye inyungu nyuma bikazababera igihombo nta bashobora kuzarira mu myotsi muri abanyamuryango icyari urukundo kikazabamarira ya twebwe nk'abantu bishyize hamwe n'abantu batarimo ibintu by'ububandi by'iki n'abantu b'abantu bakuru bafite inshingano bagomba kugira ikintu bahuriraho bitazazama ibintu by'uburyarya by'iki twebwe igihe twihaye no kumva ko twafasha abantu b'inyangamugayo bagomba gutanga ayo mafaranga ya buri cyumweru tukayashyiriza abo tugomba kuyaha ndeni cyazarangira tukazagira ikintu kitwunguraho twakagombye gukora buri munyamuryango tukagira ikintu tumugenera nta kintu na kimwe kijemo maguwa yo kuvuga ngo haruwa yajyanye arabuze twebwe kuri twebwe icyo kintu nta kizabaho ntaga rimwe abantu mwenyine muza muri isabuna ndetse na massage birashoboka ko hari abandi banyamuryango bashobora kuzisanga muri iki kimbira abanyamuryango kuzisangamo nta uhejwe ariko tuzabanza turebe n'ikirangira tuvuge se uyu muntu ni inyangamugayo kuko abo twafatiyeho n'abantu tuziranye hatagiramo ho nyine cya kintu kizamo cyo kuyafata tukamubura n'ikirangira tuzicara nyine turebe abo bantu b'inyangamugayo botera hano ko hotera abantu benshi impande n'impande nitumara kwicara tukareba ko ari inyangamugayo tuzamushyira muri icyo gikorwa cyacu tugikomeze nta kibazo kandi nzi neza ko n'ikirangira kizitabirwa n'abantu benshi ababikeneye ni benshi cyane bamwe n'abasore bashobora guhindura imibereho hari nabagiye muri presentation yabo bavuga bati nta nagahunda yo kuba twashaka abagore dufite ahangaho muzabasha gukora iki kugira ngo umuntu ufite imyumvire kuba ko musore stani sashobora kujya gukorera handi mukanamubura ariko buri ufite umuryango abafite indi address ahangaho ntago muzagira inkomo ya nk'abantu nyine umuntu w'ingaragu ya umubaza gutyo agusubiza ko nta gahunda ariko iyo yicaye nk'abantu bafite ingo bubatse umugira inama yo kumva ku rugari rwiza iyo umugira inama yo kumva ku rugari rwiza nawe ahindura ibitekerezo kuko abenshi barimo barubatse tuzagenda tugerageza kwegera ingaragu tuzumvisha uburyo urugari rwiza nawe mu minsi iri imbere abashe kugera yakwiyubaka akarongora kandi tuzamufasha nk'abantu bari hamwe iyo urongoye iyo ugize ibyago turagufasha Karera Aridi umwe mu bagize iki kimina aragaruka ku musaruro bakitezeho Amazina yanjye ni Karera Aridi abanzwe ku zina rya rutayizamu muri iki kimina nk'uko bimbajije icyo nkitezeho nk'icyatumye tubumwe ikintu mbona njyewe ijana ku jana nkitezeho ni intumbero dufite kuba nitumara gufatisha neza twabaye umwe nk'uko tubyifuza nicyo kintu batari bavuzeho ariko dufite na gahunda kuzajya dusura abantu bababaye tugafasha n'abababaye kimwe nk'uko muri iki kimina uwagira ikibazo wese yaka amafaranga wa wundi wari bufate agahita yamuha akazafata mu mwanya we urumva kuba umwe ndumva ari cyo cya mbere no kuba dufite iyo ntumbero yo kuzajya dushaka abababaye nk'abangahe tukabagurira mituweli urumva ni igikorwa cyiza kandi nkaba nshimira mu by'umwihariko na ba nyiri sauna kuko baduhaye keya ya keya niyo yatumye twibonamo ko hari icyo twakwiremamo murakoze kugira ngo abantu bahure hari uko igitekerezo cyiza igitekerezo cyaje gite ku ruhande rwawe bakibikubwira ngo ubwambere iki kintu wacyakiriye ute igitekerezo cyiza ndi mu bakizanye kubera ko abantu iyo mwotana muraganira mugahura cyane twararebye se tuzaduhora twota gusa tuzaduhora nta kindi kintu twakora ku buryo twazajya duhura tukabumwe ku buryo hazavamo no gusurana tukamenya umuryango kuwundi ibyo nibyo byatumye twiyubaka turavuga rero icyabaye ikintu cyatuma duhura cyane nuko twakora ikimina kandi nk'uko babivuzeho urumva twatangije amafaranga make nayo si make ariko bwa bunyangamugayo tuzibonamo niko tuzarushaho kuba twakongera tukaba twafatana menshi kenshi ku mbuga nkoranyambaga hakunda kugaragara abavuga bati icyo utaruzi kuri sauna kuri massage ibijyanye n'ubusambanyi bubiberamo abantu bashobora kuzabona iki kimira bakavuga bati ha rira ni rya tsinda ry'abasambanyi turagira ngo naduhe experience kuko nimba ibyo bivugwa hari icyo ubiziho njyewe aho icyo nakubwira
Shangubwire ko sauna natangiye kota sauna kuva mu 2000. Sauna ni ikintu ko narwaraga sinezite. Ariko sauna uko nyota ndushaho kuhumeka neza n'umubiri wanjye nkumva umeze neza. Sauna abantu batajya mu kintu nibo bashaka gufata cya kintu bakakitirira uko kitari. Ngira ngo tugereranyije no mu bihe byashize sauna niyo yahozeho babyita kwiyuka. Nuko yaje muri sisteme nshya ikaza muri sisteme bundi imbere umuntu yajyaga mu kiringiti bakamupfukirana bacanira inturusu bagashyiramo n'ikibuye bagahindura akarushaho kumva ameze neza. None ubu yaje muri sisteme y'iterambere ni icyumba gifunze neza wicara noneho utota ukota udapfukamye mu kiringiti. Umva rero ahubwo ngiye cyo nagira inama abafite iyo myumvire nuko bareka iyo myumvire ahubwo bakaza bakareba cyakira buriya nta ubari cyatagezemo. Uvuze ngo sauna nta busambanyi uberamo? Nta busambanyi, ni ukwivura. Dr. Kintu ushinzwe gukurikirana ibikorwa by'iyi sauna avuga ko abantu kenshi bahurira ku mbuga nkoranyambaga bakagombye kujya bazibyaza umusaruro bakagura umubano ndetse n'iterambere kuri bo. Amazina ni Dr. Kintu. Nyakabanda Sauna Health Spa iyi kuba tugeze ku rwego rw'ukuba abakiriya ubwabo bikoramo akazi bagakora iki kibina kiba cyereka service mu bahaye ari nziza cyane. Nk'uko slogan yacu ahangaho ukuntu ivuga feel at home, aha ni mu rugo. So abakiriya niba bisanze mu rugo neza babemerewe gukora ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kubateza imbere. Njyewe nk'umuntu uba uri ku business ntago nabuza abakiriya ikintu bashaka gukora icyiza, nanjye mbashyiramo akabaraga bakakomeza, kandi nanjye ubwanjye mba ndimo mu abo bantu. So side zombi kuri business bigenda neza, umukiriya wanjye aba ahari, kandi no ku ruhande rw'umukiriya nawe abazi neza ngo yes hariya yaba family lounge yaba Nyakabanda Sauna Health Spa ahantu hose aje abazi ndi yes hariya ni mu rugo ngiye n'ubundi kuri business center yanjye. Wera afite ikibina ha niba atanga ayo mafaranga akabona ku cyumweru akabona 133 ni amafaranga menshi gukoresha utubazo umuntu aba afite. So ni win-win situation impande zombi. By'umwihariko nka Dr. Kintu kuba muri iki kibina cyavutse ku bwa WhatsApp, cyavutse ku bwo guhurira muri sauna na massage, byakumariye iki? Njye ubwanjye ikintu cya mbere mba ubwanjye mba nihaye amanota ngo service mpaye mbakiriya iranoze neza. Uwo mukiriya kwicara agatekereza reka tukore ikibina uburyo twahora tuba turi ahangaha ikintu buri kubakorera kiba ari cyiza. Kenshi tukunda kuvuga sauna massage ni ikintu ni ibintu bifasha cyane umubiri bikafasha ubuzima bw'umuntu so abo bantu bari hafi ubwabo ubuzima bwabo babutunganye neza kandi nanjye muri business biri kugenda neza. Niyo mpamvu nanjye mbagira encouragement bakakomeza nanjye ubwanjye nkabamo kwa ni ikintu gifasha njyewe n'undi wari we wese. Kandi buri mukiriya wese wumva afite ubushake bwo kujyamo ntago tujya tufungira umuntu hanze, aringira akaza akajoininga then twese tugatera imbere. Hari abantu bashobora kwiyumvisha ko WhatsApp ari urubuga nkoranyambaga bashobora guhura batera story ariko badashobora kurubyaza business ishobora kuzamura imibereho y'undi muntu, abafite imyumvire wabagenera ubuhe butumwa? Kenshi buri kintu cyose umuntu bugomba kukikuramo ikintu kukibyaza umusaruro. Yes uri umukiriya uraje muri sauna ni nuwe musaruro ukuyeho ubuzima bwawe gutungana, ni iki kindi wa kuramaho ngaho? Mufite groupe ya WhatsApp atari stories zonyine, ni ubuhe butumwa
muye nama mwagirirana ubwanyo ikabateza imbere. So niba iyo groupe ize ikibina kigakora uyu munsi umuntu afite ikibazo kigakemuka mu kindi cyumweru undi tuba turi kubona twese turi kujya imbere. So nicyiza twese kuba buri kintu cyose umuntu giye gukora washaka uburyo wakibyaza umusaruro. Ibi bibaye mu gihe kenshi ku mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp ndetse n'izindi zitandukanye, usanga benshi babihuzwa no kugira ibiganiro bitandukanye no gusetsanya hagati yabo, ariko kugira icyabateza imbere ugasanga bikiri ku mubare wo hasi. Ni nacyo abanyamuryango b'iki kimi n'abaheraho basaba ko abandi bantu bahurira ku mbuga nkoranyambaga bakagombye kuzajya bazibyaza umusaruro aho guhafata nk'uruganiriro gusa. Ibicu TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi.